nyuma rero yo gutumikira abadutumye ababa bagiye batubwira ati nyabona mudusuhurize abo bantu banyu muri morning live mungwe kuna twe tuhabaye dusuhuze n'abantu b'inshuti zacu bari muri za Guinea Equatoriale baseka dusuhuze abantu bari muri za Guinea Equatoriale ikindi kimbabaje tugiye kwerekana nari ntazaga Faransa no je préfère une émission en français non je ne peux pas Hanyuma twagiye na topic yacu turibaza tuti umutekano wifashe gute ese ubugizi bwa nabi turi kubona muri bihe haraho buhuriye nino ndwara ya COVID-19 ubura byumva ute ni nyuma yuko ingingo nkazingahe ebyire eshatu n'eshanu zidahari ziboneka ni nyuma yuko umunsi ku wundi wumva inkuru ijyanye n'ubugizi bwa nabi tangira twumve ngoma Ngoma abagizi banabi baciye umuturage umutwe barawutwara iyo nkuru twanayigarutseho yego muhawe n'Imana Janvier aciye umutwe n'abantu bataramenyekana bikabikeye ko bawutwaye nyuma yaho baturage n'ubuyobozi bw'inzego zibanze bireba bushakisha bakawura rero twavugishije umunyanga ashingwa murenge wa Ruhengeri bamwita Mapendo Gilbert yego atubwira ko bakiri gushakisha rero barashakisha nkuru twayigarutseho ntago njya muri byinshi iyo nimwe muzageze kuzagaragara umugabo w'imyaka 42 yicishijwe inkoni azira igitoki igitoki ubwo turi uwo ni umutekano icyo gitoki yazize abari ibi bihe bya coronavirus umugabo w'imyaka 42 y'amavuko witwa Nzabihimana Jean Marie Vianney yicirwa inkoni ubwo afatwaga mu rutoki rw'abandi agiye kwibitoki aya mahano yabaye ku munsi w'ejo tariki ubwo ni 12 ni kuwa kabiri yego mudugudu wa Vatican akagari ka Nyabigega ahantu habaho murenge wa Kirehe ubwo uyu mugabo yajyaga kwibitoki agasakirana n'abazamu babiri barurinda bakarwana bikarangira bamwishe gaho uyu azakurikira umwe wahe umwe w'irubavu we baramufashe barakubira barahonda guta urabanje barafirima baratwoherereza yego barinezeza umuraza kuva mu buzima hanyuma bateje uwo muturage yagiye kubwo n'umunyamabanga nshingwa ko rwo murenge wa Kirehe mwise neza anani ubivuga ko uwo muturage yakwiba urutoki rw'abandi ageze asangamo abazamu nyirutoki yashyizemo barwandamo baramukubita bikomeye ubwo baratabaza bagiye bamugeje kwa muganga usanga ashize umwuka ni inkuru ya kabiri inkuru yindi uyu numwe mu bakekaho kwiba mu karere ka Nyanza nayo watawe muri yombi uyu polisi y'u Rwanda ikora mu karere ka Huye mu murenge wa Rwaniro mu kagari Rwaniro mu kagari ka Mwenzo muri kwa mbere ku itariki 11 ubwo rero yarabuze we na mugenzi we bakekaho kwiba umuturage imashini ebyiri zitanga ingufu z'amashanyarazi aturuka ku mirasire y'izuba cyangwa se solar panels ndetse n'amafaranga y'u Rwanda 1,500,000 baba barayajyanye aya makuru nayo Polisi y'u Rwanda irayahamya binyuje mu buvugizi wa mu ntara y'Amajyepfo CIP Sylvestre twaje amahoro nawe afite akazi kenshi muri iyi minsi arazonzwe cyane yego gatsibo nabo abantu bagira gutya bibihene bazengurutswa centre kose bazitwaye mu bitugu no mu ijosi abasore babiri mu karere ka Gatsibo umurenge wa Rwimbogo bazengukirwa ga centre kose bazitwaye ku bitugu mu ijosi ihene kuri buri umwe ndetse banahetse icyuma gitanga ingufu n'imirasire y'izuba nyuma yo kubifatanwa babyibye ariko banza icyuma gifite kirimo bora icyuma cy'imirasire banza kirimo bora cyari cyo kigeze turadupano urabona iriya pano iyo baba banose bafite nini cyane nabonye ingana nk'urugi nabanje kugira ngo n'urugi ariko kiriya cyuma yararwikoreye ni ukuvuga ngo kiriya cyuma of course gitanga imirasire y'izuba hari umuntu rero ufite agaparosorere gato yabonye ikinini of course ntabwo yabazayikoresha agenda akayigurisha n'ubundi nk'uko kandi ikintu kimbabaza ayitangira amacyo cyane ubwerere ngira ngo hano ntabwo tugarukaho niba kuba barazengurukijwe agasantere bahetse ihene bikwiye cyangwa bidakwiye ntabwo ari cyo kugenza uyu munsi aha rero muri Ruhango nabo rero abarimo n'abanyerondo baregwa kwica umujura ribu yarabahamagaje iti barekura ubwo niko bivugwa turashaka kubaza ribu ko numva ribu itakora habiyaremye Elias bahimbaga mushinwa yishwe kwa kabiri Gicurasi kwa kabiri Gicurasi tariki bibi n'ejo bundi ni vuba rwose umuryango uvuga ko abakekwa kugira uruhare mu rupfu rwe bibere hanze mu cyumweru gishize nibwo uyu witwa Biyaremye Elias bahimbaga mushinwa yishwe akekwaho ubujura yishwe akekwaho ubujura amakuru inzego z'ibanze zatanze avuga ko mbere y'uko itema na byakekwa ko yabanje gukubitwa ubyiwanya kwigendera
avuga ko umwana wabo yakubiswe n'abanyirondo bafatanyije na nyirurugo baba ko yagiye kwibamo. Ibyo bintu byose niba muri kumva neza n'umutekano. Kirehe daso nawe agira atya agurisha ibendera ry'igihugu ku mucuruzi ngo rimutere ishaba. Ariko nk'uyu nguyu. No kuri ku Imana. Wa muntu we rero n'umukozi w'urwego rufasha inzego z'ibanze mu gucunga umutekano daso afunzwe azira gushaka kugurisha ibendera ry'igihugu ibihumbi 10 by'amafaranga y'u Rwanda. Ibaze ibendera ni igihugu muri rusange ugurishije igihugu ku mafaranga ngira ngo icyo cyo ni icyaha gisanzwe iki ni icyaha kibi naga icyaha gisanzwe ni icyaha kibi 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 ku buryo ushobora kuba byagushyira ubuzima bwawe mu kaga. Nyanza yatekeye umutwe abacuruza 8 mu turere 4 abarya miliyoni 27 umusoro kwikinye w'ubuteka mutwe yabwiye abacuruzi ko azabaranguza umuceri n'ibishyimbo ku giciro gito baramwizera batangira gushyira amafaranga kuri konti ye. Ibintu ni umutekano ubu ni umutekano neza ubyutse umbwira indi nkuru itari nziza ya Theogene Nizeyimana yari umuyobozi w'ikipe perezida w'ikipe ya karate bayita Dream Teams ya Taekwondo Dream Fighters ya Taekwondo ku munsi w'ejo nibwo ubwo yari ari gutaha yahitanywe n'abagizi ba nabi. Still Musanze harimo ibintu bitari byiza. Twese twavugaga karenga abantu bagize gutya bakajya gusenga. Aba rero abantu batari bamenyekana bashyize umusaraba mu rugo rw'uwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda 1994. Iyo ngiyo ntavuga tuza kwishyira muri izi ngizi. Ariko nayo ni ingengabitekerezo. Isa nko kuri we umutekano we ntawo. Tuvuga ngo hari ikintu tuza kugarukaho neza. Muri ibintu biri kuba biri guterwa na coronavirus abantu babuze icyo bakora iri apari iranakomeza no mu bihe bya bitari n'ubango yo n'ubundi bituye hari tuzanayiganaho na rebo neza cyane nkeka ko igomba no kongera kuduhira ari mishya ari mishyashyo uko imeze ngira ngo uyu president rero wishe ku munsi wejo bivuga ko bari barimo bamwambuye bamukubise ikintu bamwambura ibyo yarafite ubwo icyo kintu cyo cyaje kumuhitana nyuma ubwo yarimo agezwa kwa muganga. Tugendera no ku nkuru nyinshi zigeze zitandukane abantu bagiye bamburwa bategwa bakamburwa ibyo bafite ibyo bintu byose muri bihe. Tukagendera ku ma interview twagiye twikorana ubwacu abantu aho ngaho za gasyata bavuga ati none tuzakora iki tituzibada kujya twicwe n'inzara. Ese abo bavugaga ngo tuziba cyangwa n'abatarabashije kubivuga ashobora kubivuga akabarusha kubitekereza nabe yabivuga ese nibyo biri gutuma wa mugani kare tubona izi ibi kese nyinshi zisa nkaho ziri gukurikirana hanyuma tukibaza nanone inzego z'umutekano ubwo turagaruka ku irondo ry'umwuga risanzwe rigomba kujya rizenguruka mu makaritsiye kuko nizere ko irondo sambiri zitagomba kuba ziri mu rugo ahubwo nibwo batangira akazi. Irondo sambiri ntabwo rigomba kuba riri mu rugo rigomba kuba riri mu kazi urayibona mbere hari impamvu nyinshi abantu bari kugaragaza natwe turi kubona. Icya mbere cyo hari abantu ubushomeri bwariyongereye abantu benshi bakoraga mu kabari niba barabohereje kontra ibabwira yuko akazi gahagaritse ubu nabashomeri sibyo yego kugeza igihe nyine imirimo yabo izasubukira ubu abarimu makontra bagize ubu nabashomeri ntabwo bivuze ko abarimu bari muri icyo cyiciro ariko ndimo ndagaragaza ko abantu badafite icyo gukora babaye benshi bituma bishobora gutuma impamvu y'ubugizi bwa nabi umuntu ashobora kuza kukwambura bivugwa ko umuntu akenshi anaguhitana iyo amaze kubona ko wamumeye yego uzamutanga iyo umurwanyije agahitamo kwitabara niyo nta kintu ufite ari umurakaza cyane rwose ibyo bintu byose rero bishobora gutuma ari impamvu umuntu wenda abigwamo ariko hari igihe utabigwamo ukabiguramo imvune ngira ngo nakweretse amafoto y'umuvandimwe bivuga ko nawe bamwambuye ibyo byose bigaterwa n'icyo kintu. Ikindi abantu bakongeye kukavuga bati gutaha abantu bose bashize mu muhanda mu muhanda muri ibihe bya byo gutaha kasambire nta muntu ugomba kuba gicaracara hanze ugasanga umuntu yikingiye iryo joro arindiriye wa wundi uri buze arindiriye wa wundi warengeje ayo masaha yego arindiriye wa wundi nkatwe Tiffany niba nkora amakuru saa tatu hano nkageza saa yine mvamo hano uvamo saa yine na cumi n'itanu ntimuzantege mwogacwa ni ukuvuga ngo na wa mushuti wadutelefoni kubwira uti gare muri gare ntabwo ntuye muri gare kuva muri gare n'ubundi hari ahantu umanuka nkatambika harimo ya minota cumi n'itanu hari abo baganga baba bavuye mu kazi batanu imodoka ntimusiga ku rugi imusiga hafi hashoboka akaba yagenda akagera ibyo bintu byose bigasanga nta muntu ugicaracara babizi iyo ugize amahirwe ukabona
ugahora nk'umuntu mutaha ahantu hamwe mu nzira imwe gutya aho mugenda munavuga ne yaba ari abakobwa b'ubwoba nta kibazo nta kibazo bufite ibyo bintu nabyo aho umuntu anagaruka vati se kuki yego irondo ntabwo ryagombye kuba riri ahantu hose ariko rero na ariko hari ahantu haba asa nkaho bavuga atahantu niho umujuru yagombye nuba ngo hari kwe ntatarari hari harimo akantu irondo baje bagombye gutekereza nk'abajuru gatekereza bati niba ndamutse ndi umujuru ngiye gutegera umuntu namutegera hehe akabari bahagara bibanda nabo rero bigeze kugira igihe gusa nticyatinze batakwa n'abajura abajura barabanje barabakanga babavana muri zanzira oya nibona kubwira ikintu byarabaye yaraho twi arabutwi twi twumva bango hari ntabwo twahajya ngo ugasanga mu gasantre handari tara kwa kazu ukabari niho hagaze niho hora zunguzi bakamubaza se buretse daso nigo tuhagarara ahantu hari umutekano ugasanga hatari umutekano urumva nimero ni 0783685063 mutubwire birahura hehe iwanyu bimeze bite ubwo ngiye kintu navuga abantu bari kugaragaza ko kubera ubwo ayo masaha abantu nta muntu ubucacara muhanda abo ngabo bafata nk'umwanya mwiza uko bakwambura umuntu yego ukongeraho ko kera washobora nko gufata moto ikaba yakugira ngeza ku gipangu neza atirindira mbanze babanze bafungura ubone gukatugende urumva ibyo byose bikagenda byiyongeraho ko biri mushobora gutuma akaba no motari wiza uvuga uti wowe guma aho ngaho ndabanza cunga arimo moto kugati banza winjite cyangwa urenge ngo motari mwiza ego tubanza urenge atari motari kugeza ahantu akabona ni salama akaba yagita ntabwo uri atwarwa n'umotari kubwira ngo sindi bwinjire mu handa w'igitaka yego atarekare hago na nagaruka ne benshi barabikora cyane ubwo impamvu ubwo ni izingizi impamvu kamaze ritabo yungu yuno bicyambira allo btn allo wiye namse neza ni wahageze nitwa karera yitwa ratifa wowe witwa nde nitwa kevin yego kevin nitwa kevin turakumva kevin igitekerezo cyawe muvandi igitekerezo abantu bari gabantu ahantu hose barahari yego abantu bari gabantu ahantu hose barahari Aha iwanyu hari ingero mwamufite se n'icyango gucyango kubaniga abantu cyane ahagana hehe ahantu bita muri site ibyaba se biri guterwa n'ino coronavirus n'ino gahunda yo guma mu rugo cyangwa imirimo imwe ihagaze mbere ariko ntago byagaragaraga iki cyago kitaraza Amaye inzego z'umutekano aho ngaho se ziba zihari cyangwa ubuyobozi buvuga hiki ntacyo byabivuga ni uguhebera urwaje se ntacyo byabivuga kuko nabo byarabareye amaye nka data reba bigiye kuba umuco urakoze cyane n'umuceri umuceri we barabutwaye ndisire agaceri ko barakajyanye arakoze cyane Kevin sinzi niba aherereye mu yarirwa yavuze kibungo sizi ok numvise nabi allo btn allo hello murakoze cyane muherereye hehe bugesera bugesera witwa Nadine bugesera mwebwe nta kibazo nta muntu murumva bateze muri ino minsi bakamwambura ibye nta n'inshuti yawe babikoze aho ni amahire bugisanduba bimeze neza cyane tumushimire rero Nadine aragiye uri murambwira ati rero impamvu tuvuga dushobora gusanga ngiye nshobora kubona ubushomeri bwariyongereye iki cyo ni cye ubushomeri bwariyongereye rwose ubushomeri bwagize gute bwariyongereye singiye kurondora abantu bose batari mu mirimo tubagaruka buri munsi murabazi yego ikindi n'abasubiye mu kazi ntibarafatisha neza yego ntibarafatisha neza
harabo bikoreraga ibintu bati umuntu niba nari umukarani umuntu akavuga ati ntayo ngo handabyiterurira gutyo gutyo twagiye tubibona yego iyo ni impamvu ya mbere impamvu ya kabiri amasaha iyo gutaha iyo kuba nta muntu uri mu muhanda arazwe mbere ntabwo yarazwe ntagushobora gutaha saa tanu z'ijoro ugasanga abantu ari ahantu bakivugo wumva hari n'abari gusohoka bajya basanga abantu bagicanye amatara ugasanga niba tuvuge niba utaha muri karitsiye ugasanga butike iracyafunguye muri karitsiye niba bahagazemo umwe ariko arahari urumva ibyo bintu byose amasaha niba yabaye saa mbiri ko abantu bose agomba kuba bari mu rugo erega saa mbiri ntabwo ariko baravuze ntabwo ariko kuva mu mujyi oya niko kugera mu rugo uri mu rugo neza gutya niba byaragenze gutya saa mbiri umuntu akaba ari mu rugo nta muntu usohoka bivuze ko ntabwo uri busohoka kuvuga ngo ugiye guhaha boya warangije guhaha wenda n'uwasohoka n'ugiye kwivuza kandi ni bake cyane ni nk'ikintu umuntu yashyira kuri zero n'ibice bingahe ku ijana icyo ni icya kabiri ku buryo guhera saa mbiri kugeza saa tatu nta muntu uri mu muhanda ku buryo ushobora no kuba uri gutabara mu gihe nyine ugize ikibazo muri aya masaha yego mu gihe ubundi wowe ujya he ariko twabivuze neza niba nka nepo yari yiviriye mu kazi hano agataha abava mu kazi ayo masaha niwe bari kuba victime cyane hanyuma ikindi kintu nuko mbere ushobora kuba watega ukagezwa imbere yawe ubu ntabwo biri gukunda uri gusigara mu cyakabiri urasigara ku cyapa cyapa ukomeza abantu bose ntabwo baturi icyapa oya nta n'abatuye urasigara ku cyapa ukomeze imbere gato winjire muri karitsiye ubundi umanuke hanyuma atabona wongere uzamuke ahandi gutyo gutyo aho hose aho rero niho bagushakira ushobora kuba saa moya n'igicisho kuba ryari ikigo niyo saa mbiri gusanze hafi yo mu rugo uri kumanuka izo nizo mpamvu njye mbona sinzi niba abandi hari izindi mpamvu impamvu rero nabo batanga kubwira bati ubwo ibyo byose birahuzwa n'iyo nzara nyine inzara niyiza ku muntu iyo uza ku isonga uyu ati morning bimeze gute ati ni ukuri ndabakunda cyane ni Debora ihuye ndabona twaramutse neza cyane imana ishimwe Debora natwe turakwemera cyane bitsiye na lo we mwaramutse neza yego wahageze yego shimiye imana yego Yego. Bandimwe anari ntabwo. Urakoze cyane. Ngira ngo icyagarutseho yabanje avuga ku bya mbere bijyanye na transport ibyo tuzongera tubishakira umwanya hanyuma agaruka no kuri insanganyamatsiko turi ubu nonaha avuga yuko ari ibintu bishobora no gukomeza bitewe n'uko abantu bose ntibatuye ahantu hamwe nk'uko wari ubivuze aramanuka akazamuka agatambika akabona kugera hahandi iwe ngira ngo turaza gusoza tureba n'icyo twakanoze uyu nguyu alo bitien Wee turakumva neza cyane gabanya televiziyo yawe
Nuko ibyo bintu by'ubugizi bwa nabi bishobora kuba bitabihuriye ni coronavirus. Yego. Kuko uratambuka hamwe ugasanga ari kuvuga ati ngiye haba zitwa n'inzara nanjye nzajya kwiba cyangwa nzayambara abayafite. Yego. Nuko rero ugasanga wa mugani n'ibyo byo kuvuga ngo ni ukwiba. Ugasanga bifite aho bihuriye ariko rimwe na rimwe ugasanga se nk'uwo muntu b'abakwizi bakamwica yenda bakekwaho nkuzuzura nta kintu bamufatanye ugasanga n'ubugomera bw'ubura buri. Yeah, wakoze cyane. Harakoze cyane. Yes, avuze yuko hari abantu babyigamba. Ibyo byose ni ntitinaho bagiye babivuga. Yewe aho kugenza icwe n'inzara. Nzashaka uko nzabaho. Ufite kutazabikunda uko nzashaka kuba ariko nzabikora. Reka rero nyure mu tumwa mbere yuko tugana ku musozo. Yatimwe aramutse ndabakunda cyane ni muto ni uherereye Gatsibo habi Gatsibo namwe turabasuhujije. Yatimwe aramutse neza nitwa Arakeye Harry Serve ati merereye i Musanze. Ubushomeri bwariyongereye ku kigero cya 80%. Ati rero nawe reba abo bayede abafundi abamotari ndetse n'abandi benshi basezerewe mu kazi nawe reba abakozi bo mu ngo abenshi barabirukanye ati ngiye mbona binakomeza nibakomeza kubura akazi baziba baziba cyangwa hari biri gukorwa hari n'utarabikora kugeza amagingo ya ntabwo twavuga ngo abantu bari kubikora bamwe bakoraga ibi nibo wafashwe ngo yakoraga ibi gutyo gutya aho icyo kintu cyo kizaba umuntu kujya bamufata yibye bakamenya se icyo yakoraga mbere yakoraga iki tugiye nibwo umuntu azanamenya ati koko ni ba bantu wa mugani bari baravuye no bari bamye n'uri bafite ibindi bakora ati mwaramutse neza ati nukuri ndabakunda cyane Debora ihuye nte ndabona twaramutse neza cyane uyu ati ni Hakizimana Alexis ku Gisozi ati nange nunze mu ry'uwo muhungu wigatsebo rwose ati dusenge moto zifungurwe kuko turi kubura imodoka bigatuma ya masaha dufata pe tutaragera mu rugo mu mago yacu ati wafatwa na polisi ntiyumve ubusobanuro utanga rwose mutuvu ganire ibintu ntago byoroshye ati mwaramutse nitwa nkuru nziza ku Gisozi ati rero hano haza hano ati hanza ha inzara iravuza ubuhuha ntabwo ubujura bushobora kubura cyangwa se ngo bucike mwaramutse ati yego kwirinda ni byiza pe ariko uzirinda no kubaho bitakoroheye ati nkatwa motari wagira ngo nitwe twateye indwara baretse amotari bagakora bagatahira igihe ati ntago bazi ko inzara iryana ntiyamenye kuri twe turimo turababara yati mwaramutse ati ntabwo bworoshye kuko abantu barashonje mesaje zo ni nyinshi cyane ndetse n'abahamagara ni benshi ariko icyumvikana cyo gukora ubujuro dusaba dusabe inzego z'umutekano duhere ariko hasi iyo hasi kuko duhereye hasi polisi ntabwo zose nanone zizareka ibyo zirimo ngo zijye kumanuka mu midugudu zijye kureba kugucunga umutekano nubwo zijya zinyuramo tubikunda no kubona ukanyura ku muhanda rwose ukasanga n'inzego za gisirikare baba bahari rwose zihari inzego z'umutekano mu mudugudu ubwo bifashijwemo na n'inzego z'ibanze bafate bagerageze bongere cyane cyane bibande hahantu ahantu bakunda gutegerwa ikindi banarebe wa mugani barebe abaturage babo aya masaha banabimenye rega abaturage tuvuga inzego z'ibanze zishobora kuvuganira abaturage ukavuga ati twebwe dufite impungenge z'uko abaturage bacu bamwe bagira gutya bitewe n'ibyo tumaze iminsi tubona aya masaha ya masaha mwashyizemo akunda kubafata sibyo bitewe ati kandi kubafata turabumva bigenda gutya byose niba ngo niba ari n'umutekano ukazwe cyane cyane ntibe yuko ushobora gufata ushobora nko kuba wazenguruka tuvuge unyuze muri iyo karitsiye yose urinze ugera mu rugo nta n'umuntu ushinzwe umutekano bibaye rimwe kabiri gatatu kane gatanu ntihandi uko utamubonye niko nshaka kukugira nabi nawe arimo aracyo abarimo arya kwitsinda hari nabo nigeze kunyuraho numva bavuga bati ibishaka kuba biri gutera ubu bugizi bwa nabi bwato na hato ati abantu bariraye bakeka ko polisi cyangwa se izindi nzego z'umutekano zihugiye kukurwanya ubwo mu cyorezo cya covid bikoze byatworohera ati urabona polisi nyinshi ziri kureba abagenda baragenda bate baragenda bambaye bate bari kugenda kubera iki
noneho ha handi nubundi polisi yabaga ari umunsi kuri cyangwa se ushinzwe umutekano yahugiye kureba ratifugiye aya masaha ugiye he ugiye guhaha iki kuki utambaye agapfukamunwa ese kuki ufite umwana iki niki noneho bakavuga bati reka tubace muri humye mu gihe bahugiye kuri COVID-19 natwe tube tuvana mayacu yego ikindi abaturage nanone abaturage basabwa ko ntabwo umuntu abiharira inzego z'umutekano gusa cyangwa abanyerundo abaturage nabo babe uyu muntu abijisho bakunda kutubwira ngo dutangire amakuru kugihe ari iyo usanga hari nka karitse baza umujura wawe azwi barabyakiriye azwi ibyo ntabwo bikwiye kubaho nta mpamvu yuko umuntu umwe agomba kubuza amahwemo so namwe rero abaturage bagerageze bafatanye n'inzego niba hari ukeka niba hari ubuzi unizeye gutya baba babaza habeho ubufatanye mu rwego kwicungira umutekano kare buryo umujura umujura ntabwo aturuka mu kandi gace ngaze kuba umujura ruhabwa mu gace kare twagiye tubona umuntu aje kwiba telefone aga ibika kuviramo guhitana nk'ubuzima bwawe arabanza muri technique tugafite niba abanza gukubita ikintu kagwa hasi agusaka ibyo afite byose ibyo bintu byose ashaka ukubise karera nk'ikintu ntaguye aragumye arahagaze uwo ba wishe gahunda ya wa mujura ni handakoresha izindi mbaraga zigiye zitandukanye inshingano zacu rero twebwe kwirinda twebwe ubwacu ya nibyo niba nta bundi butumwa ubutumwa ndabona nta bundi mfite kandebu uyu nguye ati mwaramutse uyu ni Manuel uherereye Gatsibo abantu b'Gatsibo uyu munsi Gatsibo dukeneye Gatsibo message ya message ndacyayikeneye igaragaza ingendo uburyo ingendo uburyo cy'ingendo uwo mubyeyi urumva uwarugiye kwibarukira ku nzira nyabona kigaga cyo Gatsibo bashobora kuba bafite canal plus kubera yuko uyu munsi badukurikiranye cyane ni nyuma yuko ku munsi w'ejo twagiye kuri canal plus turabemera cyane okay reka rero ducumbikira hanga habitien morning live ugira ngo murabizi uko buri munsi dufite insanganyamatsiko iyi munsi rero ni dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi mushimira wowe nabo twabanye mu kiganiro badukurikiye abatanze ubutumwa ndetse n'abahamagaye reka tubashime mwese gahunda zirakomeza mukanya ni isomo nyuma y'isomo ni siporo ni sport updates ego nyuma yaho ni corona updates ni corona updates nyuma yaho tufite tuashik ku bantu bigeze tuashik ariko abantu ntibayivuga cyo harabuga ngo ashituke wa tuashik nyuma ya tuashik araza kujyamo ngira ngo indirimbo nyuma tuashiki yaba ari indirimbo cyangwa se documentaire noneho nyuma yaho tukaza kuza kugutegereza nyuma yaho turaza kuba turi kumwe mu makuru aza kubagezwa amasaha y'isaa sita ayo mu Rwanda ariko cyane cyane ayo hanze ko amakuru n'ubundi ku buryo burambuye araza kuba bagera ku isaa tatu z'umugoroba nyuma yaho ni siporo ndetse n'ibiganiro biragenda bikomeza gake gake tubashime rero umwanya wanyu mukomeje kuduha n'urukundo mukomeje kutwereka ibiganiro byo nka Bitin Morning Live ni ku munsi w'ejo n'ubundi dushyushya mikoro kujyana abandi baze bazikoreho zimeze neza ibihe byiza rero mukomeze kwirinda ciao ciao.